Umutima wawe wuzuye ibyishimo, uzibanga ririmo kuzura ibyishimo ku mutima, uzibanga riri mu kuzura kw'ibyishimo mu mutima. Wibuke umutima ni igihugu cyawe cy'imbere, umutima niyo si yawe y'imbere, kandi uko hamerewe niko isi yawe yo hanze izakumerera. Umutima naho ibintu bitegekerwa, bikorerwa, bicurirwa, bitangirira, bibera, niho bihindukira, ni naho byubakirwa, hanyuma bimaze kubakwa isi yawe ikomerera nk'uko umutima wawe umerewe. Ariko ibi ni ibintu biryoshye kubitahura, uhita wumva ko niba ushaka guhindura ibintu hanze, ntirwana no kubihindura hanze, bihindukira imbere muri wowe, hanyuma ibyahindutse muri wowe bigahindura isi yawe. Ni icyo kintu, umunsi uzatahura icyo kintu, uzaba ubonye ibanga ry'insinzi mu buzima buhoraho. Uzasanga ko inkuta zo hanze n'inzitizi zitandukanye zidakomeye kurusha inzitizi ziba mu mutima. Uzasanga ibihome byubatswe hanze mu mbere abantu bahura nabyo, ibyo bihome ntibikomeye nk'ibihome byubatswe mu mutima. Uzasanga ko nta wagufunga cyangwa ngo akuzitire hanze mu gihe wasohotse muri gereza yo mu bitekerezo byawe. Igihe wasohotse mu nzu z'imbohe, mu nzu y'imbohe mu mutima wawe, nta muntu wakuboha. Igihe wasohotse mu bupfapfa bwawe mu mutima wawe, nta muntu wakuzuza ubupfapfa. Igihe watinyutse ubwoba bugashira mu mutima wawe, nta muntu wagutera ubwoba. Ibi bintu byose ibikorewe imbere mu mutima, niho ibintu byose bibera. Umunsi twabyumvishije uko biri, tuzatahura ko yari umugisha ukomeye cyane Data yaduhaye. Isi ntabwo ari iri ubona, isi niri imbere muri wowe. Ushobora kwibona uri muto, ariko mw'imbere mu mutima wawe niho hari telekomande itegeka amashusho y'ibyo ubona hanze. Ibyo ubona hanze ni screen, ni uko ureba televiziyo nyine. Televiziyo nti igihindura amashusho ntago ari televiziyo ubwayo, ni ukoresheje telekomande ushobora guhindura ayo mashusho. Ni ukuvuga ngo ibintu byose biukorera imbere muri wowe, ibyo usuye, ibyo wakije, ushobora kwatsa, ushobora kuzimya, ushobora gukura, ushobora gushyiraho, byose biri gukorerwa imbere mu mutima, mu bitekerezo, mw'indani muri wowe. Oh, mbega urukundo Imana yadukoze. No guhishurirwa ibi ni ikintu gikomeye. Kandi ibi we kuvuga ngo wenda niba wumva biryoheye amatwi gusa, icyo nacyo ni ikibazo. Ibi bintu ni ibyo kubaho. Impamvu amakuru nk'aya kuzaho ni ukugira ngo ubone urukundo Imana yagukunze. Ntacyo rero bimaze niba ibi bintu utabifashe mu buryo buri seriye, mu buryo bw'ibi ukavuga uti okay. Niba ari ibyo, noneho isi iraje mbone. Ibintu biraje bimbone kubera ko watahuye uko ibintu bigenda. Rega, ushobora kurwana no guhondagura urugi mugakoresha imbaraga zose zishoboka, byabananiye, byabagoye, cyane cyane noneho iz'iki gihe ziza zifite tekinoloji biragoye kuzifungura. Niyo wakoresha iki?
nyamara gafunguzo gato gafungura ibyugi binini. Izi yubonye ifunguzo ubuhirwa kubera ko ushobora guhita ufungura cyakintu abandi bakoresha ibibaraga byananiranye, wowe waza ugashyiramo agafunguzo ukinjira cyangwa ugasohoka. Glory. So nko kumenya uko kuri ni urufunguzo. Nzabaha imfunguzo. Ibi rero ni imfunguzo zikomeye. Iyo utahuye kuri ari urufunguzo, aba ari umugisha cyane. Utangira kurukoresha, ruri imbere muri wowe, ntubishakire hanze. Rega, ubuzima buri imbere muri wowe. Ntushobora kuba icyo utari cy'imbere muri wowe. Ntushobora no kubeshya buriya. Ntushobora kubeshya ibiri imbere muri wowe nibyo bibyara. Wakwiye ibindi byose ni ikinyoma nyine. Bizasoza ibikuzo ari byo bigaragaye hanze. Anze ko ibyuzuye umutima, ibyuzuye akanwa ari byo bisesekara, ibyuzuye umutima ari byo bisesekara. Nuko bigenda, ni nko kuvuga ngo niba ibi bintu runaka byuzuye umutima wawe, ni ibyo nyine nibyo uzabona bisesekara, waba ubishaka cyangwa utabishaka. Ni ihame, kuko umutima wawe ni umurima. Nehemia ari kubwira abo bari bari kumwe we na Ezra. Ejo cya 8:10 maze arababwira ati, nimugende murye inyama z'ibinure, munywe ibiryohereye, mwoherereza amafunguro abadafite icyo bahishiwe, kuko uyu munsi ari umunsi werejwe Uwiteka, Uwiteka wacu. Kandi ntimugire agahinda, kuko kwishima n'Uwiteka arizo ntege zanyu. Twabonye yuko intege zacu, imbaraga zacu, ngo ziri mu ibanga rimwe, umunezero mu mutima, kwishima mu mutima, biturutse he? Mu Uwiteka. Ibyo bintu bakibivuga babitahuye. Ku 8:11 haravuga ngo, nuko Abalewi bahoza abantu bose bati, nimuceceke we, mbega tukiwumva ibanga ririmo, ako kanya nimuceceke, kuko uyu munsi ari uwera, kandi ntimugire agahinda. Yo, isi yawe ihindurwa iyo uhishuriwe ibi bintu. Kugira agahinda bashobora kuba bari bafite impamvu zifatika zumvikana, ariko ikibazo kirimo aho ni uko kukagira ntabwo kamarwa n'agahinda. Nta mwijima ukuraho mwijima, nta gahinda kamarwa n'agahinda. Umunezero niwumara agahinda. Mu bitekerezo y'abantu baravuga batse, ntafite impamvu zituma nishima, abo nishima iki? Yego, hari impamvu. Impamvu imwe n'Uwiteka. Ni ukwiye kubera isoko y'ibyishimo bituma isi yawe ihindurwa n'ibyishimo biri kukutembamo. Kuko nuguma mu gahinda uzikururira ubuzima bwitwa ubw'agahinda gusa, nicyo kibazo kibaho. So wigirira imbabazi rero, ukigirira impuhwe, ukifasha. Icyagufasha gituma usohoka mu gahinda cyaba ari ikintu cyiza cyane mu buzima bwawe, kuko wibwira ari kuri uko utekereza ibintu kenshi nibyo ukurura. Isi yawe iremwa n'ibyuzuye imbere muri wowe. Ibyo bintu ni ngombwa kubimenya. Ni ukwigirira neza. Iyo utahuye ku munezero utava kuri wowe, uva ku Uwiteka. Uwiteka ashaka kubera umunezero ngo ukuzure. Numara kukuzura, aba ari byo byonyine bikubera imbaraga, hanyuma kandi bizarema isi y'ibyishimo mu buzima bwawe. Uzisanga uri gukurura abantu, ibintu, ahantu, ibiri kukubaho ari ibintu binejeje. Bihindurwa gusa n'igihe mu bitekerezo, mu mutima wawe huzuye ubundi buzima, indi mirebere, ibindi byishimo. Uriya rero nubwo abantu benshi batekereza yuko abandi bantu aribo baba babahemukiye, babagirira nabi, babakomeje kubabera ikibazo, ariko ntibabona uruhare, ntitubona kenshi uruhare tuba dufite muri ibyo bitubaho. Iyo uvomye ibyishimo mu Mana, urema isi y'ibyishimo, ndetse n'ibitekerezo njyahabi by'abandi bantu ntacyo bigutwara, kubera ko bikumirwa n'imbaraga z'ibyishimo ziguhindukira igihome kigukingira. So mu byari byarasenyutse, imitima yari yarasenyutse. Mu byari byarangiritse ni imitima yashavuye. Mu byari byarangiritse n'abantu batakaje ibyishimo byabo burundu. Nehemiya arabireba, aravuga ati, ibi bintu nituguma gutya tuzahora mu gahinda kadashira.
uburyo bwonyine twasohoka muri aka gahinda kadashira ni igihe kwavumbura umunezero w'iteka kubera kuturuka mu byo basomye uturuka mu ijambo ryayo uturuka mu ishurirwa ry'ikimana iricyo ibyo bizana umunezero mu mitima yacu avuga ngo uko kwishima rero uturuka ku iteka nizo mbaraga zacu nizo ntege zacu niko kubasha kwacu niyo si yacu tuba twiremera kwibona nuko bisobanutse nuko bitomoye ibi nubizirikana bizakubera igitangaza ibi nubizirikana ukanabikuzumirwa uzatangara uvuga uti si iyi kuki ibi bintu ntari narabimenye mbere numugisha numunezero gutahura ibyishimo isi y'ibyishimo tuvoma mu mana izana ibyishimo mu buzima bwacu kana muntu wabihindura hawe reba umurongo wa 12 kugira ngo abishimangire uravuga ngo ubwo ni Nehemiya igice cya 8:12 maze abantu bose baragenda itakuri iryo jambo abantu bose urumva abantu bamaze kumva ibyo abarewi barababwira bati rwose muceceke muhindura uko mwabitekerezaga murekere ukurira ngo maze abantu bose baragenda ngo bajya gufungura no guhana amafunguro you know iziki ni ibintu binezeza no gufungura now reba nkaha maze arababwira ati nimugende murye inyama z'ibintu izi baratwereka ku isoko y'ibyishimo ituruka mu kurya Now ni turebe inyama z'ibinure hano tuwita umutsima twita umubiri wa Kristo you know Abisirayeli batangaje no kuvuga ngo undya utandya tawo duhuriye baravuga karabaye suri kubona ari kuvuga ngo niba mudafite isoko y'umunezero dore biroroshye giye kubereka isoko y'umunezero muri yegiye kumurya ni ukumwumva Tega matwi Kristo Yesu mwumve umva inkuruze umva urukundo yagukunze tahura iby'imbabazize tahura uburyo ari umwe nawe tahura uburyo yakugize yagushyize hejuru tahura uburyo yakwimuye tahura uburyo mwicaranywe ijuru uburyo bw'umwuka tahura uburyo wowe nawe mwa nicaranya ahantu hamwe muri gutegekana mbega ibyo bintu ngo nushobora kudya ubwo bwoko bw'ibiri kurumva hano yavuze ngo maze abantu bose baragenda bajya gufungura no guhana amafunguro uvanyeho kurya ugatangira no kubisangiza abandi arava ngo aho harimo ibanga ryo kuvoma ibyishimo aho hantu my Jesus Imana ishimwe cyane uri kubona ibintu bihindura ibintu aravuga ngo no kuganira ibiganiro by'ibyishimo byinshi kuko bamenye amagambo babwirijwe no kuganira ibiganiro by'ibyishimo byinshi ariko ngo nibiganiro byanyu bye kuba iby'agahinda nibiganiro byanyu bye kubga so uravuga iki wowe wari wabona uzi byambayeho cha muri iminsi ibintu birakomeye rero ikintu kitangaza cy'abantu muri iminsi nta gihe kitaba muri iminsi kandi nta gihe bidakomera so iminsi yose muri iki gihe birakomeye ibintu byose ibintu ntago tuzi urwego bitwicaho ngo no kuganira ibiganiro by'ibyishimo byinshi none ibiganiro by'ibyishimo byinshi twabikora niba atari umukutujugunya mu munezero the bliss w'ikanani kutwereka icyatubaye muri Kristo Yesu nibyo biganiro by'ibyishimo byonyine bishoboka aho tubyumva tukavuga wow ibi ni ibiki ibiganiro by'ibyishimo byinshi ngo kuko bamenye amagambo babwirijwe iki nicyo mbona abantu benshi ntabwo bamenye amagambo babwirijwe abantu ntabwo babimenye ntibasobanukiwe iby'aya magambo y'ubugingo ntibasobanukiwe iby'aya magambo akiza ntibasobanukiwe iby'agakiza ntibasobanukiwe iby'umurimo wa Yesu ntibasobanukiwe kubw'ibyo ibiganiro baganira ntabwo bitera ibyishimo ahubwo bizana agahinda You see this? Hitamo kuganira ibiganiro by'ibyishimo. Shalom, shalom. Ndaruhutse nguwe neza. Umutima wanjye wuzuye ibyishimo. Nironkeye uburuhukiro bw'ukuri.
nabuboneye ndaruhutse uwe neza umutima wanjye wuzuye ibyishimo nironke y'uburuhukiro